Nta muntu wigeze atera imbere ahora aryamye aho yari ari ejo. Discipline iruta motivation, kuko motivation buriya iraza ariko ikagenda. Niba ushaka ubuzima budasanzwe, reka gukora ibintu bisanzwe buri munsi. Ubwoba bwo gutsindwa bwishe inzozi nyinshi kurusha gutsindwa ubwabyo. Abantu batsinda buriya si abafite amahirwe gusa. Akenshi na kenshi abantu bakunze gutsinda ni abagira gahunda mu bintu byabo. Niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, tangira uhindure ibyo ukora buri gitondo. Success buriya ntago iza rimwe, yubakwa n'utuntu duto duto ukora buri munsi. Ibyo wemera ku buzima bwawe nibyo amaherezo ubamo, cyangwa se ibyo wiyaturiraho buri munsi, umunsi ku munsi, akenshi na kenshi nibyo uzasanga ugiye ubamo. Iyo ubaye mwiza buri munsi, byibuze ukabaho rimwe, ukabaho mwiza 1%, nyuma y'umwaka uba wahindutse umuntu mushya. Ntutegereze igihe cyiza, tangira none, tangira uyu munsi uri kunyumva. Igihe kizagenda kiba cyiza kurushaho umunsi ku munsi uko ugenda ukora step by step. Gira consistency mu bintu byawe, hozaho. Ubuzima ntibuhindurwa n'ibitekerezo byinshi, ahubwo buhindurwa n'ibikorwa bihoraho. Ntukagire ibitekerezo byinshi, ahubwo jya ugira ibikorwa bihoraho. Ibyo bitekerezo bitekereza ariko ubishyira mu bikorwa. Ibikorwa biruta ibitekerezo. Aho kwinubira aho uri ubu ngubu, tangira kubaka aho ushaka kugera, aho ushaka kuzaba haruta aho ngaho uri. Abakomeye ntibacika intege. Iyo ibintu bikomeye niho barushaho gukomera, bakarushaho kugira imbaraga. Nta muntu uzaza gukiza ubuzima bwawe, ni inshingano yawe kuba wagira aho wikura ukagira n'aho wigeza. Iyo ufite intego ikomeye, urwitwazo rubura umwanya. Gutsinda ni ukwihanganira ibihe cyangwa se igihe abandi barekeye ahandi kugeza, mbese muri make igihe abandi bananiwe niho wowe uba ukeneye kuba watsinda, ukabagaruramo icyizere, ukabereka ko uri umuntu ukomeye. Mindset yawe niyo foundation ya future yawe. Witoze kuba umuntu ushaka kuzaba ejo hazaza uhereye uyu munsi. Itoze umunsi ku munsi, ugende witoza. Inzozi zidafite action ni ukwifuza gusa. Icyo ukora rero mu ibanga buri munsi nicyo kizakubakira izina ejo. Reka nkushimire cyane kuba ubanye nanjye muri aka kaganiro gatoya kandi gafite ireme ndetse gafite ubwenge bwinshi. Ugomba kungukiramo byinshi kuko nicyo naziye hano. Niba wakunze kino kiganiro cyangwa se ano magambo, ino motivation quotes nkugejejeho, kora subscribe, ikindi ukande like. Reka nkurarikire gukurikira ikindi kiganiro nk'iki nakagaruka hano kuri Ja Gisarwa.